Bucci, mă mă bucur. Bucci. Bine. Bucci. Ei, Bucci neza. Mumurera, mumurera. Mumurera, prima. Mukomeze mwere. Hari umuntu wigeze kumbaza. Ee. Ambwira ati ubwo bwakeye n'ubuki. N'ubwire. N'ubwire. Ee. Ee. Narigize ngo akana ko tutakarenga kuko burya ari ubwo tukoresha n'ibintu bamwe nyine tukaba tubivuga gutyo gusa ariko tutazi. N'ubwire bwakeye cyangwa bukongera bukira. Cyangwa bukongera bukira. Murera rero turera kandi namwe ndizera ko ari uko maho mu mutima w'imfizi. Bwana cyambwe mu mutima w'imfizi yeye. Ye mutima w'imfizi yerebe n'Imana. Yego rwose. Abakurikira urwanda meza nabo tubasuhuze. Reka tubasuhuze. Tubasuhuze rwose. Bishuke. Bishuke. Reka nabo tubasuhuze duhereye hakurya y'amazi abo mu Rwanda bo turabikuza. Aho hakurya y'amazi ubwo ngo turavuga muri Canada, turavuga muri Amerika, twaza mu Burayi, tukava mu Faransa, mu Bwongereza, mu Busuwisi, tukavuga mu Budage, tukavuga mu Bubiligi, ubwo turavuga hari abadukurikira, tugakomeza mu Burayi, bwaza na Ukraine nayo iri mu Burayi n'Uburusiya, ubwo nabo twabonye muri iminsi badukurikira. Abo none rero twaza muri Afurika, twaza Namibia, twaza Zambia, Zambia n'abantu benshi buriya. Turabasuhuje rwose by'umwihariko abo muri Mozambique, abo muri Malawi, muri Kenya na Uganda, abo bose turabasuhuje kandi n'abanyarwanda bose barabasuhuza. Hajya Canada ho niho mwiye ko hari benshi? Ni hariho benshi narakubikubwiye. Canada hariho benshi cyane barenga 100. Noneho no mu Busuwisi ni benshi. Nabonye no mu Faransa batangiye kuba benshi. Ariko muri Zambia rwose bariyo, muri Afurika hariho benshi cyane. Abo bose dusuhuje bo hanze bafashe mirongo itatu na rimwe ku ijana y'abakurikira urwana miza, abo itandatu n'icyenda ndagusanga wasuhuza by'umwihariko. Abo bantu 69 reka mbasuhuze mpereye ku bantu bari ku musozi wa Ngabwe. Ku musozi wa Ngabwe mu Bufundo, umusozi wa Ngabwe rwose cyane cyane bari mu ibanga rya mwami. Mu ibanga rya mwami, ariko mu ibanga rya mwami mbere yo kugera ku musozi w'ibanga ubanza ku ibanga rya mwami. Aho hari n'abantu benshi baza kuhasengera ngo kuhashakira imigisha burya isirahururira mu rya mwami. Ntabwo nuburyo hari uwahoze ambwira avuga ngo tuzatembera ku musozi w'ibanga, kuko ari umvise ko nagiyeyo njyana na wa mugabo witwa Zefrini. Namubwira ko ntabishoboye, nta burenganzira mbifitiye, nanjye byagoranye kuko ubanza kubona kuvunyisha mu rya mwami. Iyo wemerewe niho. None rero abo bantu bajya gusengera Yezu mu ibanga rya mwami, bajya gusengera Yezu mu ibanga rya mwami nk'abandi bose. Hari abo twabajije ngo usengera urasabira urasengera Yezu kwa Ruganzu cyangwa ni Ruganzu wita Yezu? Asengera Ruganzu mu itongo rya Ruganzu. Aravuga batyo, noneho ari batuye kubaza gukira avuga ngo nta Yezu nta Ruganzu. Umuntu ahita yandika igitabo cyitwa ngo nta Yezu nta Ruganzu, wigeze ukibona? Dodo rero no mu rya mwami rero ahubwo asigaye kumenya uwo mwami baboneramo imigisha uwo ari we. Mu rya mwami n'abami bose mbere yo kubagira ku musozi w'ibanga babanzaga kunyura mu rya mwami ngo bavunyishe, kuko ku musozi w'ibanga ni kwa Shyerezo n'Agasani, niho hantu ku isi habo hazwi. Niyo mpamvu na nyuma na Kibogo na Sabizeze bahagiye bakorera imihango.
na nyuma menaganza nabire bakakoreye mihango abami bose bakabagomba kucyubakorera banyuze muri ya mwami naho nantu heza basengera hari utunyaki twiza ari twatsi twameze twatuni twa pinuzi twaguye hasi nabanze n'ibicaniro bakirisita ariko ntibabaze uva n'ibijya bazi ko ari ibanga rigerekeza kwakira izo ngaho mu rugo rw'abandi ariko ibintu kimwe na bya bindi twigeze kuvuga by'amadini z'amahanga mu bibanza by'u Rwanda icyo nzi cyo mu bibanza by'ubwiru bw'u Rwanda mu bibanza by'ubwiru bw'u Rwanda icyo nzi cyo hari icyo ibare riba ryabakuruye nibyo ni uko abo bantu rero ndabasuhuje abo basuhuje by'umwihariko abo muri ya mwami abo muri ya mwami rwose ndabasuhuje nimukomere cyane kandi babe amahoro baba amahoro aba amahoro hanyuma nsuhuze nzi n'aho iwacu ibuhanga abaho yego kandi nzi ko rwose nabo ari benshi ubwo ndajya hakurya aho mu Bwanacyambwe abari mu Bwanacyambwe ndabasuhuje ni Gasabo ni Gasabo muri Kicukiro na Nyarugenge nabo mbasuhuze rwose dusuhuze nabo mu Burasirazuba izasakara usuhuze ab'Irurenge usuhuze ab'Igahima ab'Iremera n'ab'Ingoma bose bajyanye n'ubwiru abo bose ni rwose babyumve rwose bazuhuje harya ubwo abari mu gikingi cy'umwa abari mu gikingi kigali cya Kanyarwanda bose bumve ko rwose mbasuhuje yego wa mugani kuko ntiwabavamo ni benshi ga ni benshi amahirwe dufite ni uko bumva uru rurimi kandi bakaba bumva bakurikira n'u Rwandamiza abe kugira bose baziyumvamo bakomeze rero banogerwe abo bose baba baha n'abiyo bakomeze banogerwe n'amafunguro yo gufunda ku musozi w'ibanga ubwo dutangiye kuryaho atangiye gusama mu bwonko bwacu amafunguro araryoshye amafunguro araryoshye ni yahandi rose abakurikira Rwandamiza nibwira ko ari abahamya bayo yuko uwayariyeho ari wa wundi bavuga ngo afite amahoro atarondoreka rwose afite amahoro atarondoreka ikindi ibwo ni byiza cyane kuba tubashuhuje rero icyo bansabye ibiganiro twagize ku Rwandamiza bijyanye n'ubwiru n'indasano twabihaye inomero babimenye kuva ku cya mbere kugeza ku cya 60 ibindi birengaho n'ibyo muri rusange narabibonye kandi nanjye byozeundi hari uwampamagaye abimbaza ariko mbwira ko buri uko abikurikirana kugira ngo byumve neza nawe ariko nimero ziriho kuko njye nabibonye ko nimero ziriho ziriho rwose ubwo rero wa mugani n'uwashaka no gusubira inyuma kongera kubyuza amorohera twanditse 01 001 ni icya mbere kuko duteganya ko byarenga 100 yego twagira ku 10 ni 010 twagira ku 50 050 niyo mpamvu haba na 060 nyabona icyo tunagezeho hafi aho ubwo uzajya umenya ureba umubare uheruka inyuma umenye ko ari uno mubare w'inomero y'ikiganiro kiba kigezweho nyine ariko hari n'akandi kantu twabwira abantu hari abantu bashobora gushaka gutera inkunga Rwandamiza twashyizeho linki iyo linki uyikoresheje icyo washaka guterera ku Rwandamiza cyageraho ibyo tuba tuvuga hari igihe umuntu avuga ati reka dufashe kandi koko tubabwira nafasha kuko ibiganiro biba buri cyose kiba gihenze buri cyose
hari iyo rero umuntu avuga ati reka dufashe akaba yafashe ariko bimuturutseho ibidaturutse ahandi hantu ari hose wo muri wa mugani abantu bumve ko impamvu yabyo si uko ari wowe uvuga uti nimumfashe nyabona oya ahubwo ubona bikwiriye nanone biturutse ku kamaro abibonamo niwe wakora ibyo akabikora ari umuntu rwose utari udategereje imigisha kwa kundi atabikora ngo abone imigisha akabikora kumva hamanyijwe nawe atari umuntu kugira ngo azajye mu ijoro cyangwa ngo inzire n'ibyo kurya ahubwo yabikorera bitewe n'uko aririmo yamenye ko aririmo ikintu nk'icyo ni cyiza kandi se ibikorwa byose ni byinshi ntabwo rero ibintu bifitanye akamaro nk'aka ngaka iyo linki rero bayibona muri disikiribisiyo y'ikiganiro niho uyibona cyangwa se kuba reba kuri Twitter iyo iba inagaragara mu buryo bugaragara bwayo iba ari n'inyuguti z'ubururu maze rero ibyo turabivuze yaba aribyo tubwira abantu benshi turabivuze abo twasuhuje twabasuhuje hasigaye reka twanamije rero nari ngiye kubabwira nti Twitter handle ni at Rwanda Mizotv rwose yego urakoze cyane twanamize ngaho serura reka nserure muri iyi minsi nagize ibinziga nari navuze ko ndi bukubwire tukavugana kuri ibiganiro bibiri wagiranye na Ruhinda ndetse n'uyu Mwenimana harya wambwiye ko yitwa nde Nzirabatinya Zephyrine Nzirabatinya Zephyrine ndetse n'umuntu yagananira sinzi impamvu uruzungu rusigaye runaniye ubwo ntakabura imvano niyo navuze ko tubiganiraho mu by'ukuri ibuka wigeze kuvuga uti abantu bitwa abakirisitu hari ibintu basoma bibiliya gusa hari ibintu batumvise kandi mu by'ukuri batazumva igihe bakigisoma uko nyine kubera ko kandi mu by'ukuri ukutabyumva kwabo kukaba ariyo mpamvu y'urujijo n'ibibazo bindi biri muri uwo mwandiko hano mu bwiru twe twita gutegeka kwa kabiri kuko badafite uko ibanze ibyo bintu babivuze mu wenda amagambo akoresheje si yo wabivuzemo ariko wabivuze muri kiriya kiganiro wise umwaka wa 2022 w'ibihe uri kuvuga uti abantu kubera igitabo cyitwa cya Enoki cyangwa se Randa yego kuko batigeze bagisoma bigeze kishyirwa muri bibiliya bagikuye muri bibiliya cyarayihozemo yego aravuga ati niyo mpamvu n'ibintu byitwa irema cyangwa nk'ibi bitabo cyane byo mu ntamu mu bibanza abantu basoma ibyabyo bakumva ntibyumvikane nk'uko ibiri muri icyo gitabo cya Randa mu by'ukuri batigeze bamenya ibyo ari byo ubwo rero nanjye nari muri abo kuko ibi biganiro bibiri icyo wagiranye na Nzirabatinya ndetse na Ruhinda kuri bisobanuye byinshi cyane yego kuko akenshi hari ibintu tubona bigenda isi yego ariko kuko tubimenyera nyine mu gutegeka kwa kabiri bimwe tukabyita amayobera ngo ni amayobera ibindi tukabiha amazina nayo adasobanutse amadayimoni n'iki ariko mu by'ukuri ibi biganiro mwagiranye
Вот за венгера, вида трофита, вот он укуя, но венгера. Дело мы видели на кабине. У тебя харибе на тубуга, что же только в ту ту тази имамвия, я алько у юмусу адюмба. Е. Ты узани джавой. Е. Мы ленда ну мна не бурчо. Е. Нарумна на. Е. Алько диву каринге турки чеханзе куме твата магичигие. Твата манижоро. Е. Наги его на мна имбирианге. Е. Ari ha hari hobi hanyuze nk'ikintu cyaka nk'inkoni ugereranije yaba ingana na metero cyangwa metero n'igice nayibonye yaka yembwira abo twari kumwe ntimbonye ikibona umwe mu kanya kako guhumbya ahantu nari ndi sinzi niba abantu bahazi muri Musanze ahantu yitwa muri Kavumu Kabumara Kavumu Kabumara ariko muri icyo gihe ndikubwira nti mbonye ikibondo umwe n'ibintu bidatwaye n'isegonda no kunyibona yakira nko mu kirere cya gisenyi kandi intera irimo rwose mu gihe kitarenze n'isegonda ibyo bigahura nanone wa mugani n'ibikorwa bigaragara ku isi byaba ibikorwa by'ubutwari ibikorwa by'ubugwari nk'uko mwabivuze muravuga ati abagenda juru tuvuga Intwari umva ngo batwara umucyo hakaba n'ibitagira umucyo yego ubwo riva mu rurimi rwacu kamerano n'ibigwari n'intwari tubijyanye mu rurimi rw'umuteko wa kabiri ngira ngo ni nayo ngo ikibi n'ikizo tujye mu rurimi rwa kabiri yego mujye mwumva ngo Lusuferi yego yari umutwara mucyo Yes, Lusuferi natangajwe bura nanjye nari nzi ko ari shitani ariko natangajwe no kubona mu Cyongereza bamwita ngo ni the morning star yego nyine hoze ari yitwaga ni umutwara mucyo aretse kuwutwara wehoze ari intwari mbese aretse kuwutwara bikigwari yego uko kuba ikigwari rero ni ngo niwushuka abo mu isi niwugira ati teze inkwane ku isi Niba ngo ni ikigwari bya bigwari bihora biteza akaduruva n'akajagari bishaka energi bishaka imbaraga kuko iyo abo umucyo bagize akajagari basobanuwe n'ibare ryabo byo biba bita bahita bazamurira bahita bagaburirwa mbese bagira imbaraga badukuramo sharije ngo bicaginge Ewi wa mugani nacyongera abasinye buraya yasobanuye ntari narigeze numva abantu ngo biko abacuraguzi abacuraguzi kandi koko nanjye uko mbizi kuko hari abo kera ubu sinzi niba bakibaho ariko kera twarababonaga by'ukuri ntawe bicaga nta n'icyo bibaga kuza bakagenda ku nzu bakagutera ubwoba gusa kagutera impagarara kagutera icyo bita wiyita stress umuhohoto noneho uko ujagaraye urumva energy ikurimo igenda itakara isobana noneho akayitwarira ibyo mu by'ukuri bishobora no kuba byanagira uruhare mu kuba uwo muntu wagutwaye izo energy yanagukoresha icyo ashaka none se ngo niba jenoside abayitegura n'iki byose kwarwa ngo atere imiborogo myinshi ishoboka ibigwari nyine biteze imiborogo myinshi ishoboka muri iyo miborogo niho ibigwari byose nibyo biryo by'ibigwari urabyumva neza yego ndabyumva nibyo biryo by'ibigwari imiborogo no kubabara no kubabazwa kw'abandi ni ibiryo by'ibigwari yaba ibigwari tutabonesha amaso
byaba nibyo nibikora ibyo ngibyo bigwari nk'abantu baza ngo kacya uko babonye umutaka banezerewe ko yageze kuri nuko nezerezwa n'amahano iyo ni ikibigwari rero igomba gukindwa n'iyi ntwari nkurikije uko mbyumva nese numva n'impamvu n'aya madini dufite kuko nayo buri basanga nicyo kintu cyo gukangata no gutera ubwoba niyo mpamvu nahise ntekereza ko ari nayo mpamvu n'izi nyigisho zabo iheruka no gushya no gukongoka inyigisho zitashyira mu bantu ni icyo ngicyo gituma energi zabo babwira zijya hasi noneho bo bakagira poti zo kubajya hejuru mu by'ukuri bigatuma babasarura mu buryo bubiri hari uburyo bwo gutungwa kuko iyo wafashe amarangamutima y'umuntu akaba adashobora kukurenga haba mu mitekerereze byose birangira usa iyo wasaruye ibidafatika bye birangira usaruye n'ibifatika bye birumvikana niyo mpamvu buriya mu butumwa bw'igendajuru bya Murama byohereje umwigisha uruta bose ku isi ngo arebe ko yagarurira abantu ku ibare ry'ibanze ariwe waje kumenyekana kuri Kristo Yezu Yezu Kristo ariko wahoze muri Afurika azwi nka Isa Kresheta bamwita Kristo Yezu Kristo ariko yahoze ari Isa Kresheta ubu niwe tuzi mu Rwanda nka Kibogo buriya rero uwo muhango uwo murimo warangiriye mu guteka wa kabiri aho yagiye gukorera nyine uwo murimo wa kugira ngo agarure abantu mu guteka kw'ibanze umurimo we awurangije ku isi abandi barawibye bawujyana abo bibigwaye barawibye bawujyana za Romeo ibyo yigisha n'ibyo byose bikubirwa mu kintu kimwe cyitwa inzira y'umusaraba uko yababaye urumva ni ukuzana umukiriyo kandi bazi kukubabara ko ariko kwa nk'uko babivuga kwabahesheje agakiza wababazwa n'uwapfuye kugira ngo ukire icyakora noneho bakomeje kwigisha iby'umuriro utazima ngo batazagira ukuntu kuba mukurikira ukuntu ku muriro utazima noneho abantu barangamira ibintu bibamara menerije imbaraga aho kumenya umucyo yazanye ubutwari yazanye n'icyo yigishije kigarurira abantu mu mana ikamerano mu mana y'ibanze ariho mukuri yego niwo murimo yakoze ababwiye ati muri Imana nanjye ndi Imana baramumanika ngo yise Imana hari ikindi kirego bamureze nicyo bamureze ngo yise Imana ati se mwene muri Imana ahubwo ntibyanditse siko ntibyanditse akaba kandi byanditse yego noneho rero hagomba gukomeza iyo nyigisho neza isubira mu ibanze rya byose iyo irahagarara umushinga barawudeturuna urero n'umaze imyaka uteje ishakajagari abitwa bakurikiye uwo Yezu bamarwamo imbaraga gusa kuzamuka imisozi bapfukamye kwishatagura nka bimwe byabari kujyama mu buvumo kujya mu zari mu rya mwami utazi icyo ugiye gukora noneho ukabona uti niba ngo wabaze uti rwose ko umukiza Yezu yadupfiriye yadupfiriye tibati ibyaha ati gute se ati yarapfiriye byose utese none ntiyabyavuye ntibabyemeye nk'uko twabivugaga ubushize none se ko musenga aragusubiza cyangwa ntagusubiza ariko urumva ngo ni icyaha cyanjye kabiri icyaha cyanjye arakikubabarira se ntibabikubwire ntakubabarira urumva ngo yarambabariye ngo ni icyaha gikabyiza icyaha cyanjye ugasanga rero iteka bigurira igisobanuro nize kubaza abantu roze ariko Yezu yishwe nande bati ni satani mwakijwe nande n'urupfu rwa Yezu none se satani ko yishe Yezu ngo mukizwe none satani yagize uruhare mu gukizwa kwanyu aho ntibajye basubiza ntacyo bagusubiza
amagana ibintu byumviswe nabi byumviswe mu kujya kwa kabiri koko kuko umuntu urabireba iyo bavuga inkuru y'urupfu rwusanga abantu bababaye akaba n'ibiramusara bihoraho bakanarira hari uyize kurira umuntu w'umunyabwenge umuntu w'umurabatse tugomba kuri inkunguzi umuntu wize kuvuga ko nyu bavuze ko urwaye agira umuntu urira umuntu aturiye inkunguzi aturiye n'urupfu rwa Yezu ahubwo rwakunezeza niba ubwo wemera ko rwawukijije urumva rero ibyo twavugaga ni ibyo byose by'ibigwari intambara y'ibigwari n'intambara y'intwari ibigwari ni uko bikora biteza akaduruvayo bikanagateza mu mutekerezo byawe ugahura n'ibintu bitagira ibisubizo ibyo bintu bitagira ibisubizo bigatuma uruhangayitse mu guhangayitse niko gushyiramo imbaraga zijya muri bwo ugahora usenga kuko buriya abasenga ry'umuntu asenga uko amubaza uti kusenga ugahora usubira mu magambo ugahora ubivuga iteka sibyo kumubaza uti iki ni ikimenyetso kutizera Imana guhora usubira mu magambo niba nakubwiye ngo nzaguha inka wahora ugibutse ngo yanka nyirishe ngo yanka yavuze ko utanyizeye cyangwa avuga ko nibagirwa ubona ubundi wari usenga basubira mu magambo uko babivuga bo basubiramo wababaza uti ngo ntimwizere Imana cyangwa muzi ko iteshuwe byose yibagirwa ni uko utumva ibyo bintu neza muri make ibyo tuba dushobora kuvuga si iki ni ukugira ngo dukangure abantu wenda banisubireho byatewe n'uko abantu badashaka kugendana nabo ubwabo bakakurikira abandi mu kigare ariko twavuga uti ni nko gushimangira uti nkwiye kuba ntarabayeho harabayeho uriya nkurikira mu gihe utitekerereza ngo wiyumvire wimenyere nk'uko wirira ukiryamira nk'uko wanivukiye ukazanipfira mu gihe utabaho mu buryo bwawe nk'uko ufite indangamuntu yawe ukumva ukurikira ikigare uri nkavuze uti kubaho nabereye ubusa navukiye ubusa yego hari ikintu nagiraga ngo tugarukeho hari ibintu mwakunze kuvuga mwavuze ngo ni seven sisters kandi mu minsi ishize hari abanyamateka bandi nakurikiye bagaragaza ko mu nzu y'ibwami nta bagabo bakobwa abakobwa barindwi kuko ababivugaga bavuga ko bagaragaza ukuntu Ruganzu ajya gutera nzira ya Muramira ngo yasanze abo bakobwa bariyo rwose ngo babita abakobwa mu byendajuru bya Murama niko bitwa abakobwa b'ibyendajuru bya Murama mu byendajuru bya Murama yari abo ab'ibwami bari mu byendajuru bya Murama ibyo bintu gira icyo ubitubwira kuko mwabivuzeho ariko buriya ntuza uriya uyu zefini wavugaga yaravuze ati hari ukuntu mubivuga mukabivuga nk'ababwira abantu basanzwe babizi ariko ibi bintu ndakubwira ko ari bishya mu matwi niba abantu bakurikira urwanda neza nk'ijana ku ijana n'urugero ushobora gusanga 80% yabo ari bishya mu matwi yabo niyo mpamvu rero buriya yego ibi biganiro twabihaye nomero yego buriya kuva byatangira ntabwo twabitagiye nko gupfa kwivugira bifite uko bigiye bikurikiranye uhereye ku cyo twatanze cyitwa inkomoko y'ijuru n'isi tugatanga icyitwa inkomoko y'u Rwanda tugatanga n'icyitwa inkomoko y'abami b'u Rwanda ibyo bitatu byaduhurije ko u Rwanda muri iyo si ijuru n'isi rukomoka mu mutwe w'inyenyeri wa Torasi constellation ya Torasi muri Orion mu ishami rya Orion
uriyo nimeze nk'umuntu w'umuhigi ufite umuheto wambaye ikigomero inyuma ya rimwe ebyiri izo ni umutwe w'inyenyeri umeze utyo yego noneho mukuri twabonye ko uwo mutwe w'inyenyeri w'uwo muntu birangira muwo wiswe kigwa ari oriyoni kuko umusanga nafite yambwa intozo ruzunguzungu na ruguma nkuko biri inyuma ya Orion afite ishyira nkuko n'ubundi bimeze kuri Orion ibintu byose ari Orion ariko noneho tubona ko n'ijambo Orwana Rwanda ari Orwana nabyo bivuga Orion mu ndimi zibanze nk'urwo muri Sumeri twabonye rufitanye isano n'urwo mu Rwanda kubijyanye n'abantu atu n'ibiki byinshi twagiye tubibona yemwe tunabona ko na piramide za Giza eshatu zerekana zihwanye n'inyenyeri zo ku mukandara wa Orion ibyo tubonafite twebwe mu mazina y'abami b'u Rwanda buriya Kigeli Mibambwe na Yuhi na amazina atatu ahwanye n'inyenyeri eshatu zo ku mukandara wa Orion ariko ubundi ni eshanu kuko hirya abanza hari inyenyeri kuri Orion usibye nyine izo tuvuze ubu turabivugira nyine mu buryo bwo hejuru ku ijuru ku mukandara wa Orion hari Sirusi ibanza ibumoso hagati habamo Enyuweni na Reke na Tanateke mu ndimi z'amahanga ariko twe turazivuga imwe ni Yuhi n'Imibambwe na Kigeli hirya hakaza yitwa Aderibaron twebwe tuzi nka Kirima ari amazina atanu y'abami mu Rwanda ahwanye n'inyenyeri zo ku mukandara wa Orion ubwo icyo tuba tuvuga turavuga ibyo umukandara wa Orion yego abami barwo kora inyenyeri ari abami b'u Rwanda tuze ko Orion ari u Rwanda kandi ko Orion tuyibona nka kigwa yego ariko icyo twavuze nanone ni uko hafi aho muri Orion na Torasi aho bihurira kuva Torasi ni nini ifite Orion nayo ifitemo akantu gato kitwa Le Pleiades inyenyeri zo mu Pleiades zirindwi iyo uzirebera ku isi ziba ari zirindwi kuva ku isi zose bita Seven Sisters ni abakobwa barindwi b'ibwami bw'i Rwanda ibwami b'i Rwanda Seven Sisters bakabita mu byendajuru bya Murama nabyumva neza noneho rero abakobwa barindwi urumva ngo dufashe ibyo hejuru turi projecte hasi Orion tushyize hasi ba i Rwanda na kigwa nguwo hasi niwe Orion iyo shusho dukurikije niyo shusho n'abo bakobwa barindwi ibyo rero mukuri bo muri Pleiades iyo tugende ku bijyanye n'ibyendajuru bya Murama nyirizina mu buryo busanzwe twabonye ko ari Pleiades nibwo tumenya ko ubwiru bw'u Rwanda n'ubundi koko bwaturutse muri Pleiades aba Pleiadians aribo byendajuru bya Murama aribo batangiye ubwiru bw'u Rwanda mu myaka 1680 ishize niyo yari isigaye rero kugira ngo arangire umwaka munini wo kugira ngo urwungano zuba turimo rwongere ruhangane cyangwa ruhure n'inyenyeri muri Pleiades yitwa Alcyone inyenyeri zo muri Taurus nyinshi zizenguruka nuva ngo hari inzungano zuba zirindwi zizenguruka iyo nyenyeri harimo n'urwungano zuba rwacu uricyo nanakubwira ni uko izuba ryacu iri ngiri ni sisiteme yacu turimo nayo iri muri Pleiades ubwo rero uvuga uti Seven Sisters ni ibyo ngibyo byo mu ijuru n'ubundi byashushanyijwe ku isi mu Rwanda haba abakobwa barindwi n'ab'ibwami haba izo nyenyeri eshanu n'umukandara wa Orion haba kigwa azagaragara nka Orion noneho n'izina rya Orion ariyo Rwanda niryo Orwanda nyine numva aho ngaho wenda tuzakomeza tubireba ariko nibura uwo twumva wese numva ko tumuhaye ipica y'ibyo turi kuvugaho biherereye n'uko biteye birumvikana rwose birumvikana
ni cha kindi wenda abantu bavuga ko hari ibitagaragara yashushanyije mu bigaragara yego so akabari ibyo rero kandi ni ibintu usanga mu muco wacu w'Abanyafurika usanga hose ku buryo icyo kintu cyo kubaka ibitagaragara mu bigaragara buriya rero ubwira bw'u Rwanda ashobora ngo bwanditse he bwabona ikiganiro cy'uko bwanditswe ku nsika z'ijuru wigeze kubivugaho niho bwanditse wabusoma ariko kwandika niho ngo ngo guharatura gusa nte nabusoma nte usomye ku ijuru nte niyo nkubwira nyine tuzakubwira izo nyuguti yego inyuguti nyine n'izo nyenyeri nizo ngendo nituya gusoma nyine buriya buriya rero nk'ijambo kwandika waba uzi kwandika aho byaturutse kuko mbere yuko abazungu nyine mu Rwanda babaga kwandika oya iyi nshinga kwandika yari ihari bo yari ihari ndabizi ariko ntabwo nzaho yaturutse bandikaga iki ba umusaza wigeze kubimbwira ndibuka ko twaganiraga ari kumbwira ati abazungu ntabwo ari bo bazanye kwandika ariko arambwira ati Jean ati ufata inkoni ampa urugero rw'inkoni za basogokuru ugasanga iyo nkoni iriho ibintu wenda twakwita umurimbo cyangwa ni urugero dufate nk'iyi migongo imigongo yo bitekerezo ko zaba zari inyuguti za kera niko bitekerezwa zaba zaribagiranye kuko hari amabara ntabwo nubwo ari imigongo ni imwe mu babyita amabara amabara 56 ngira ngo niyo bibuka cyangwa 60 noneho muri yo harimo yitwa imigongo ni ubwoko bw'amabara akomoka mu Gisaka yego ijambo rikuru ni amabara mu mabara habamo imigongo mu mabara habamo nyamuraza mu mabara habamo ingondo mu mabara habamo ibitwe baba ubyumve ubwo rero bitekereza ko hari abatekereza ko bishobora kuba zari inyuguti ko no mu misi n'andi mu muri Afurika ubona bihari baratekereza ko zaba zari inyuguti ariko icyo nakuboherezaga nakwibarizaga ni inshinga yitwa kwandika byaho inshinga yitwa kwandika yahozeho mbere yuko ibi ngibi byo nyuguti byaduka ngo n'abazungu kwandika abanyarwanda barandika bandikishaga iki uruhindu iyo umuntu aboha nk'akaseke uzi ko akoresha uruhindu niba ubizi uru ruhindu rero kwa kundi ugenda ubaho uzunguruzaho nk'udoda yitwa kwandika iyo byitwaga kwandika arandikisha uruhindu urumva kwandika si ukwandika inyuguti gusa rero ariko koko we ndibyibutse rwose hari umukecuru nzi koko yabohaga ibyibo rwose akavuga ko ari kwandika ni ukwandika noneho kwandika si ukwandika uharatura inyuguti gusa cyangwa se gusoma si ugusoma inyuguti gusa ahubwo ni ukureba ikintu ukamenya icyo gisobanuye nubwo cyaba atari inyuguti uba ugisomye nicyo cyitwa gusoma naho kwandika ni ugukoresha agacumu ukagira ibyo ugeraho buriya n'ikaramu nyawe niwo wavuga ngo ni ukwandika niko gukoresha uruhindu cyangwa ubundi bandikiraga prime mbere akantu kanyu kumwe nk'uruhindu nako cyangwa iba abakera cyane ariko uko bakoresha uruhindu icyo twavuga rero wenda tuba tubikurije duti inyenyeri mu kuzitegereza buriya nuko zikoze turazisoma tukamenya ubwira uko bwanditse niyo mpamvu ngo turasoma twazitegereza turazisoma nyirubwo tukamenya icyo bisobanuye niyo mpamvu ngo tumenye ubwira tunyuze no mu nyenyeri niyo mpamvu ngo ubwira bw'u Rwanda bwanditse ku ijuru ko inyenyeri niho ziri niba uzisoma ukagira icyo umenya ubwo ni uko ariko bwanditseho nicyo tuzajya kuvuga maze rero icyo twavugaga nyine wahoze unambwira uti aba seven sisters sinzi ibyo kumbaza avuga ngo nkubwira iby'ibicaniro n'iby'igitwariro cyangwa nk'ibyo ngibyo
Nabyo rwaje wari uvuze ikintu urabyibuka? Ubushize nigeze kubivuga. Tuzabigaruka undi munsi byo? Niba hari aho bihuriye twabigarukaho. Ubwo icyo kibazo wowe wari uzanye cyangwa se mi sisters niba wumva ahangaha twaba nk'aho hari icyo cyumvise cyangwa se wumva ko abo tubwira babyumviseho dushobora kwimuka. Dushobora kwimuka wa mugani. Reka icyo tuzakigarukeho ukwacyo ukwacyo, kuko dushobora kukigira kandi bikaba birebire bigatuma urakoze cyane abantu batabyumva neza. Ahubwo dore ikibazo kimwe na nisigaranye. Mukunze kugaruka muvuga ko isi yirirwa no kurangira kandi koko rwose umuntu usoma ibihe ubibona nk'uko usobanuye gusoma icyo ari cyo, hanyuma mukavuga ko abantu bataza b'ibigwayi batazashobora kurezista muri dimansiyo ya ikurikira ya gatanu, bazabura ikibatunga. Yego. Ukavuga muti bazavaho. Yewe ibibazo nibariza ntabwo bibaza nk'umuntu ushobora kubyumva. Iyo tuvuze ngo bazavaho ukareba nk'abanyamadini bigisha ibintu byitwa imperuka, baravuga ati umuriro uzaza ubakongore abatwika imana bakoranye cyangwa se n'ibindi, bo bakaba bazi ngo nibashya bazashya gutyo. Nyine ukibaza wenda hari ubwo nari navuze nti uko kuvaho ni gute, dore ko bimeze ni ibintu bibiri. Uko abantu bagenda bakira umucyo ari uyu tuvuga n'abandi hose ku isi, nuko izo mbaraga energi zo ku izuba ryo hagati tuvuga tugezemo mu energi positive cyane zirafavoriza abantu gutwara umucyo. Nuvuga ngo ibara ryabo riragira imbaraga vibration nyinshi. Noneho iryaba abandi rigire nkeya. Nuvuga ngo batsinze abantu bitewe n'aho isi yari igeze mu myaka ishize, kuko ari muri zone mbi. Nkuko wagira muri sekuse abaruka bakaruka, urabizi utwaye mu modoka mugira ababaruka bakaruka, icyo gihe ababa bafite intege nkeya barahababarira. Ariko akaba n'igihe mugera ahantu heza h'umunyenyeri tuba muri kaburimbo, ubuzima bukongera guhinduka normali. Icyo gihe rero ba bantu bari bamerewe nabi baba neza, n'aba bandi banejejwe n'uko hari abaruka bo babihombera kuko nta baruka babona, sibyo? Ubwo rero aho isi igeze harafavoriza abo bantu b'umucyo, kandi urabona ko ukuri kuragenda gusimbura ikinyoma ku isi. Sindi nawe ubibona? Ndabibona rwose. Kuragenda gusimbura ikinyoma ku buryo abo mu bya kera bamenyereye inyuma bazabura abo babeshya, ahubwo bazabona babaye basigaye inyuma mu gihe mu myaka yashize ab'ibinyoma aribo bari bari ku ngoma. Ujye ubibona? Ndabibona. Noneho rero wenda wabaza guti bazashyiraho bate ubwabyo, uko kuko ntibibafavoriza mu gihe abari kuvuka benshi n'abandi bakira umucyo batwara umucyo baraba benshi abandi baba bake. Noneho bazasiga bajya gucuragura, nibacuragura babure abantu bakuka umutima gusa batumva bazapfa bazashira. Wenda abone mu buryo bufatika mbivuzemo, ariko wenda katuze ku buryo wenda bw'abanyamadini. Uriya abanyamadini ikibazo bafite gikomeye ni nka kimwe Yezu ugize guhura nabo ababwira ati yababwiye amaze guhumura impumyi, noneho iyo mpumyi arayibwira ngo agende yereka abatambyi ngo ntanavuge uwamumuye.
undi biramunanira agenda abireka noneho baraza baravuga ngo ariko urindi wagukijije ndetse wanyijije ni wa wundi noneho babaza ababyeyi be b'iyo mumyi bati ariko si umwana wanyu wavutse ari mumyi koko ati ati se yakijwe nande bati mumwibarize mumwibarize nawe ni mukuru abonye impaka zije izo ava yariyize noneho ati ahita avuga ngo naje kugira ngo abareba barebe abareba bahume abava ko bareba bahume abava ko ari impumyi barebye noneho ati se nusha twita impumyi noneho aravuga ngo iyo mwari impumyi nta cyaba mufite ngo ariko uwo mwibwira ko mureba kandi muri impumyi cyaba cyangiye uhoraho buriya ikibazo dufite nyine cy'abanyamadini cyane cyane aya ibitangaza n'iki bakora ibitangaza n'iki ikibazo bafite bazi ko bari muri dimension ya kane bazi ko bari mu byo mu ijuru ariko bari mu isi muri dimension ya gatatu gusa nabi icyo bahinduye ni imvugo bo yakenshi kuko usanga bavuga ngo icyo bavuga mu bitangaza ngo ni Imana ngo waguhaye umugisha ni uko babonye vize kujya muri Amerika ni uko wacuruza ukunguka ibyo ni byiza ni uko wabonye amakontineri ibyo ni byiza ariko ni ibyo ku isi tujuru ntabwo ibyo ari kuvuga birenga ku isi ni ibyo ku isi n'ibitangaza bavuga ni ibyo ku isi ni ibyo ku isi ni ku isi ntibarenga muri dimansiyo ya gatatu kandi baba baje ko ari muri dimansiyo ya kane cyangwa ya gatanu nuzu usanga ni ibitangaza bijyanye n'ibyo ku isi igikenewe rero kizanabageraho nibwira bazamenya nabo bazigaya bamenye ko bo bitandukanije n'ubumana batarahuzwa n'ubumana bamenye ubumana yuko ari bubwaba ari poronjoma y'ibara ry'imana soko ya byose na twese batayirebeye mu by'isi muri kabiri mu byo muri mubiri uko abantu bazagira bashobora gusobanukirwa bazagenda bata ubwo bugoryi bw'ibirangirira mu isi gusa ahubwo iyo ugeze muri dimansiyo ya kane yo hejuru yo kumenya ko hirya y'iby'isi hari isoko ya byose na twese ukamenya ko ibiri ku isi ubireba wa mwari Pawulo avuze ngo nabire byo nkubambwe ngo nabyo bimbera ntibibapwe ureba Pawulo ari umwiru mwiza cyane urumva icyo gihe rero uzamenya ko umuntu adatungwa n'umutima gusa adatungwa n'imigati gusa adatungwa n'amakontineri gusa ahubwo anatungwa n'ibigaburira ibara rye ariko kuri ubwo azazamuka mu rwego muri dimansiyo iyo niyo bita ascension kuzamurwa ubwo rero nyine nakubwiraga iyi dimansiyo tugezemo dimansiyo ya gatanu densite ya kane ituma umuntu yorohera ngo mwirinde kuremerwa no gusinda amaganya y'isi niko yavuze burya munsi ukabatungura ngo kuzatungura n'uzi umeze nk'umutego uwo munsi bavuga si ukurimbuka ku isi yakujya gute ni ibi turi kuvuga bikuzamura muri dimansiyo yo hejuru ukaba uri umuntu wari ukaba uri iri mbega ibi tuvuga ni spirituality nibyo by'ubwiru byo tuvubwiru n'iby'umwuka n'iby'umwuka ni ibya roho ni ugukuza ibare urabyumva neza ubwo rero uzasanga n'ubundi ibintu bitagira umusaruro kandi biriya bitugaragarije ntugire ngo nka jenoside yabaye muri uku kwezi mu myaka 20 n'inga ishize n'uzi ngo 96% ku ijana niba barabagirize ito cyane n'uzi icyo cyahindutse ni iki ni iki kiriho ubu kitari icyo gihe abantu basenga uko basengaga cyane none se ko bagaragaje ko ari ibigwari burya bibutsemo ibigwari abantu nuko batabizi ni ibigwari uko byameze kose uko wakwita kose uko wasenga kose mu gihe utarahujwe na soko ya byose na bose mu byo turi kukubwira ukomeza kuba ikigwari nuko gusa burya haba habuze akito n'ubundi bakongera gukora amahano nk'abo bakoraga ni ukuvuga ngo rero kuvuga ngo uri umurokore kuvuga ngo uri iki n'iki n'iki si cyo gituma udakomeza kuba uwisi ureba uwisi ukora nk'iby'isi
icyo kintu uvuze nigeze kukivuga ndi kuvuga nti naje kubona ko narakivuze abantu baranyataka ariko ukuri kwacyo ni ukunguku iyo uri umuntu uvuga ngo sinkora iki kubera ko sibyo sinkora kubera ko bamfata sinkora iki kugira ngo bitabuku icyo gihe ntabwo uri umuntu udakora icyo yego kuko wagikora icyo kituma bigenda uko kidahari wabikora niyo mpamvu buriya na Yezu yababwiye ati icyaha kiri muri mwe muri icyaha ni kuko n'urwo wawe wabihishe ariko bikurimo uwarwo nk'ubikora urumva neza nuva ngo icyatuma uta kubikora bitakubamo niho buryo waba ubaye icyaremwe gishya urumva icyatuma ntituyavutangamo urugero nk'ubu bavuze ngo nikorere icyo yishakiye murabaho bakirisitu bakumva n'itangazo wahita ubasanga mu tubari bose abatanga inzoga wasanga basambanye ariko wabaye kamerano muri ibyo icyo wahinduye cyose we akomeza kuba wa wundi kuko byabaye kamerano muri we abandi babigize niyumva ngo nibyo karemangatanye urumva ari nayo mpamvu usanga n'abayoboke babyo iyo uvuyemo wenda agize nk'akabazo katuma bivamo ahita yirukankira muri bya bindi atakora siko bimeze se yewe ngo ibidashingiye mu ibare ryawe iyo ryariye uko rikura uko rikuza amajyambere mu kumenya isoko ya byose na bose ibidashingiye aho biragutamaza reba bishingiye inyuma haba habaye koza ifu yego nta koza umutima n'inyama hanyuma rero ariyo bari buriya yego rwose hanyuma wenda tunasoza twatangiye referanse y'iki kiganiro y'indasano yabaye biriya biganiro bibiri yego byawe na Ruhinda na Zephyrine muri rusange icyo numva abantu bakwiriye kumva icya mbere tuzi ko isi icyo twita isi hano turi ifite abantu turiho tugenda twikoreye byose ariko mu by'ukuri ibyo bintu bimaze kugaragara ko atari byo ntabwo ari byo kuko hari abantu dusangiye kubaho noneho two kuzava ngo n'abandi ubwo twibumbiye muri ntuza tuzabita abaturi ubwo twibumbiye mu isi ni abaturi cyangwa ari abaturatwe tubatwe nigeze kuvuga ibijyanye na kiriya gitabo cya Yanoshi by'ukuri hari ibintu byinshi iyo umaze kukumva ibi ngibi uhita wumva biri muri biriya bitabo nka Genesisi urugero ubona ko wa mugani niba tuvuga abo bandi baturi usanga ikipimo cyabo cyo kubaho kigera mu myaka hafi igihumbi kandi ko ugasanga ngo abo bahenuki ngo niyo myaka babayeho wari bo mbere y'uko mbere y'uramwuzura uvugwa isi itaraterwa n'umwuzure ngo atumosifeya n'imikorere y'isi ihinduke kuko yahindutse cyane ko bavuga ko muri ibyo bitabo nyine by'aba pleyadeni dufite bavuga ko isi yamaze imyaka 50 hatariho umwuka uhumekwa hari ikintu kije kuyigwira
bituma n'umwuzuru ubaho rero tubabona neza ko isi yamaze imyaka 50 nk'uko udahumeka biva ngo umwuka wese urangiritse imyaka abantu babagahita igabanuka rwose ibyo rero ni amateka azwi buriya bariya abantu ba mbere tuva abadamu n'abandi baravugwa ni abantu biba b'icyo gihe bo muri Pleiades d'Ayeri baba bari bakomokayo ntunagire ngo niba tuvugana ba Rurenge bavuye mu bintu n'abandi nubwo dushobora kubifata wenda nk'abantu bahawe ubutumwa ari ku isi yenda buvuye mu ijuru byose birashoboka ariko n'abamanutse nabyo ni ibintu bishoboka kuko mugenewe ibyo muri Pleiades ni ku isi barahagenda burya barahari muri za supermarket tubisikana nawe ibyo ntibigutangaze ubwo byo umuntu yahita avuga ati noneho urakabije mwari mwavuze ibintu neza noneho ukubisemo ibitabaho ariko uko tuzagenda dukurikira muzabibona ariko tuntesereka nkwereke ubu tubihakana dute nta bantu kuri iyi si tujya ukabona abantu barakora ibikorwa wowe urebesha amaso ukava ukabibura igisobanuro sibyo ukabona bakoze mu bintu bisanzwe ariko ukibaza uko babikoze n'icyo babikoresheje bikakuyobera abantu bavuga ko ubundi ya ariyo twita bisi twe ngo dutwe tuyizi isi ahubwo buriya abo bantu bava ahandi bayidutanzeho ruzanamenya ko mu nda y'isi iyi turimo hafukuye hatuye abantu benshi cyane bafite tekinoloji ihambaye ku buryo harimo imijyi irenga ijana na 20 imijyi ihambaye cyane bikaba byaranze ko tekinoloji yabo ihura ni hano ku isi nacyo cyaha cyabaye buriya mu gihe cya Enoki n'usoma igitabo cya Enoki nuko aba Watchers 200 ni abantu bari bahawe misiyoni ku isi bavuga n'amazina yabo kandi bagomba gukora misiyo yabo ariko bakora icyaha bagira ngo bivangane ku isi barongora rwose ni ukuri abakobwa ku isi babyarana abana ni bya bindi byo muri Bible ngo nungo uziko iryo somo kuba mwagirana ikiganiro na Ruhinda bo numvise abo abana b'Imana barongoye abakobwa bo ku isi y'abari oya bo bari abarongoye ni fizike bari abarongoye mu gitabo cyane cyo bisomye bari abarongoye noneho kubera ko batagombaga gushakana byabaye havutse abantu badasobanutse babibihanda badafite bameze nk'ibisimba mbese nibo bantu nacyo wumva n'abantu zaba bagurira ati abo rero hanyu sisitemu ngo bazatsembwe kuko bari abantu batangira kwica abantu bari basanzwe ku isi batangira kurya birenze urugero batangira kwangiza ibintu byose hagombye imperuka yabo rero mu banyuma burya kuriya atari mu banyuma birasobanutse neza noneho icyo tuba tuvuga ni uko abo ngabo 200 bafungiranywe babujijwe gusubira hejuru baba ku isi bajyanywe bafungiye umutwe w'epfo w'isi razarenye hari antu zayo iyo ni ibindi bintu uriya ruzi ko na hetire yateraga ariho avara ingabo uzabyumva kandi uzabimenya reka twe gukomeza kwinjiza bishya mu bantu ariko ubwo tuzamenya tuzimenya turamenye n'isi turiho icyo ari cyo n'amateka yayo nayo ari kuba uyu mwanya mu ntama ririho igisobanuro cyacu ibyo tuzabimenya urabyumva neza rero ni igihe cy'uko ibyahishwe bijya hagaragara ni igihe cyo kugendera mu mucyo wa mugani ngo tujye tugendera mu mucyo ngo kugira ngo kurindagira harya ni turasoze cyane ba baragaze cyane reka turangiriza kandi dushimira abadukurikiye bose ngaho nawe basezera ndabasezeye rwose babeho
akomeze amagerwe n'amafunguro rwose. Yego. Yego. Urakoze cyane. Imana ibane nawe.